mu ijambo rirambuye kandi ririmo byinshi cyane, chairman w'ikipe ya APR FC yavuze ku mutoza mushyashya ikipe ya APR FC iheruka gusinyisha, avuga kongera imbaraga mu ikipe ya APR FC kugira ngo izabashe guhatana ku ruhando mpuzamahanga, ari byo gusinyisha abakinnyi b'abanyamahanga ndetse n'abakinnyi b'abanyarwanda beza. Reka twumve ibyo yavuze. Yanuzuye imana nashoboye kubona umuntu umwe, nuko usanga kenshi umutoza mukuru azana ba staff bazamufasha, gusa abandi rero baba navuga ko basa nk'aho bahindura kugira ngo yiwe sinyara ishefu rero urengera ibiganiro byose. Intego ni ukora umupira tukagera kurashoboka, kugira ngo kurashoboka tukabaho ikipe iryana, ikipe yubashwe yaba muri region yaba muri Afurika. Inzira zose tunyuramo zose zo kubaka ikipe nibyo tuba tugamije, kuba turi ikipe yongeye kubaho, yongeye kumenyekana, nicyo ahanini tuba tugamije nk'ayandi makipe yose. Tumaze imyaka turi kubatora abatoza umwaka umwe, twabonye ko byaba byiza tumuhaye igihe kirekire akaba pati ya timu, akamenya yuko afite akazi ko kubaka aho azaba dufite ibihanga muri uyu mwaka. Umwaka utaha azakomeza nawe ashyiramo ingufu ziwe, ku buryo twizera yuko umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu afite aho yaba ageze. Nibyo rero ubuyobozi rero bwamufasha mu kubaka ibyo aba yifuza gufasha, nicyo rero hano twagambiriye mu gihe kirekire, nawe akumva ko part of the team, akwiye kurwanya n'ukuntu aguma muri ekipe no guperforoma, byamufasha kubaka ekipe kuko ekipe ntabwo yubaka umwaka umwe. Afite assistant babiri, umwe ni assistant ni technique, ubundi akagira na theory, akaba assistant wa kabiri, akagira na video analysis, akagira na physical fitness, akiyongeramo n'abakoce b'abagabye ni staff tuzakoresha uyu mwaka. Shivara twamubuze kuri umwe bwe, ariko nta contact yose tugira nawe, ndetse twari umutoza mwiza natwe tuzi ari muri proje ya SEC amaze iminsi yubaka. Kumuhitamo hari byinshi, hari experience tumubonamo mu myaka nk'iyi 2-3 ahari, hari byinshi twakunze muri tactique ziwe ko twagiye tumureba, hari ivyo no kujya kure ko abantu n'abantu, ibintu byose twajya tubyigaho. So ubu nawe rero bafite inzira agiye anyuramo yose, twumvaga hari na staff afite experience bafite zitandukanye, ko yaba ari umwe mu batoza twakwifuza muri lisite y'abatoza benshi bari basabye, bifuzaga kuba baza gukorana natwe. Nimba nibuka neza afurajisha ko ari umaze imyaka umwe, adira amaze imyaka ingahe, numva rero nawe twahora twahimuhaze ngo buri mwaka turirukana adira, twamaranye nawe igihe kirekire, bigeraho yumva ko yatandukana n'ikipe. Ntabwo ibintu kubana nabo, kubona abatoza, gukorana nabo, harimo abarimo byinshi, ntabwo umuntu aba agamije kwirukana umutoza ngo yawambite. Yesi aba yawambite, ariko hari byinshi muri kontra zabo, harimo byinshi cyane tudashobora kuganira aha, ariko kuri we hari ibyari bisobanutse, harimo peace cup, harimo super cup. Ntamurenganye cyane ngewe, kubera yuko yatinya amaze ibyumweru bibiri, ndumva ari super cup, peace cup, amapinduzi ntabwo zari zirimo, ziriya zi ntabwo zarimo, n'intwari zose ntabwo zari zirimo. Champions League yari intego yo kugerayo, ibyo nibyo iyo porcentage basanga n'iyo bikombe agomba guharanira byose, yaratwaye mu kintu, urumva ko nimba ibikombe bigera kuri bine, urumva ko ashobora kuba afite 25%. Reka tugize tube shampiyona ya amanota menshi ashoboka, urabona ko ashobora kuba arangiza 50% ya performance twamushakagaho, ariko ni umusaza twabanye nawe neza. Nyuma y'umwaka rero urumva ati uyu muntu ndabona aho tugana cyangwa tutazana, twajyana cyangwa tujyane nawe, ariko jya umurabe urumva ko iyo kombe yari afite ku rukaratasi atabigezeho. Baratwifuza kuba twagera kure hashoboka, of course ntabwo ari condition, ni bimwe muri requirements, kuko abarimo shampiyona byose urumva ko tumara iyo myaka 3, ariko ni kurashoboka kuko hari byinshi umutoza arya akora, kuko na byinshi natwe management tugomba kuba twakora. Ntabwo rero ibigenda n'ibitagenda byose ufata ukabishyira ku mutoza, ntabwo ari byo natwe tuba tugomba kumufasha kuba twakora. Si no kubera kurashoboka muri Afurika kubaka ikipe yubashwe, ikina neza, yubashwe, yabataka
nitugiye gutsinda defensive nuko imyaka ishize umwaka wose byatugendekeye umuntu aze mu kibuga agatsingiye guhura na APR biraza kumakazi atari biriya byo gufunga izamu cyane twari turimo mbona ashobora kuba ntekereza ko mu byabiteye ibibazo nabyo byaba birimo murakoze abakinnyi tuzongera n'abandi abari aha hafi bose turakomeza nabo ariko kuko mwayumvise amubwira ko akaba na wefa akaba yagenda ariko iyo ufite amasezerano n'umuntu muragumana makumyabiri n'umwe aha dufite umwanya wo kongera abana bagera kuri barindwi twagira makumyabiri n'umunani dufite umwanya wo kongera abana batandatu icyo tutakora amakosa ni ukuzuza umubare w'abantu 30 ariko kuzuza abakinnyi 27 nsaruzuza ibyo ari byose aho twashyira ingufu nawe wahamenya kuko tuba turi kumwe kuri sitade mwese turashyiramo ingufu cyane mu gusatirisi gushaka abantu badufasha gusatira nizo mbaraga two turashakisha atari amasaha twashimye yaba ari amakosa yacu ariko yashoje amasezerano umwataka cyangwa umupfunte abataka turabafite benshi cyane abanyarwanda ntabwo ni ko twanabongeyemo dufite benshi turabafite benshi umupfunte gusa tutaniye umupfunte niwe dufite abanyarwanda jare n'uburiya yasabye n'umukurikira mutora w'imyaka yiwe ndabona agikeneye igihe kirekire cyo gukina murabona ko yaba yamwitiye turabona atiza twabona agatwamuguza ku mwe gihe agakomeza akabona aho akurira nk'uko ritararenga n'ubu twamuzana kuko ni iwacu kuri shabibu arahari ntabwo turanzana nawe hari abamwifuje nk'uko mwabyanditse kuba umuyobozi yandika ngo yakoze imyitozo nyuma ari kwambira azayikora nahahira n'indege kare ariko ni nk'uko atanayikora yatwaranyije nawe yagenda